Ndi papa Sava. Sava. Hambwe kushaka burushe. Mese kutari kuri. Ndi cyaryoshye. Ndimba, nico kintu buri amwemerera. Uri mu bagabo bazi guhitamo pe abakobwa beza basohokana nabo. Pe, reba ariko ngiki gitonero baza. Wowe ibyo nani hari wabigutumye. Pero wa mu. Yose nabyo turabyishyura. Katipe afite tugambo twinshi. Ubundi buriya nicyo bundi giye nemerera ndimbate. Ahitamo byero. Sibye akantu kamwe yanengushyeho ni kabo. Rero ibyo umenye bikureba. Ntabwo ibyo ngibyo nabikubarira. Ariko ibyo umukobwa nabivuyeho. Urumva? Umukobwa namuvuyongezeho kandi. Ariko ugira amagambo menshi n'ukubereke. Mbangira ngo rega mugira pete. Oya, genda. Ndanakwiyamye. Ugira amagambo wagira nk'ibintu nk'we ibintu urimo usukagura ngaha. Nekwakira rara. Nureba. Aka kantu nagaherukaga kera. Urumva kera cyane rwose uziko aka kantu nakabonye muri televiziyo bikirana roge ubu none byabaye shitani yabuze amagambo amagambo ufite nayo eh nayo ere shere mureke ako ubundi ndimba kuvuga ko ari ugutaruka uranagwa wadutengushye koko kora dutengukiye ubundi nk'abantu bakwemera ubundi iyo nda nawe mfitanye gahunda nawe se eh umva gahunda ubundi iyo nda yawe umva rero manu ukuna ari nyine yakaba ari nk'umuyobozi kugira ngo abaturage bacu rero umva eh utaza kunyubahuka yego urabyumva neza ariko akose kusokoganira se nyine nk'abantu babajama ndakwiyamye akuri muri arengera yego bimbyo nkagira utugambo twinshi ese ubundi ku mugabo wawe n'amagani n'umwawe akoze rafashe Muga magambo. Okay. Ibi ni byanjye bwo ndaje. Enjoy baby. Ariko ne wamushonesha ku nyama. Wamaho nayo kugira ngo. Umva muhungu. Genda. We are not going to be able to do it. We are not going to be able to do it. We are not going to be able to do it. We are not going to be able to do it. We are not Ah, na Ivan, you are not here. Thank you. Gichi tochi, Chimari no Gichi. That's it. And that was a bit tochi, Vivi. Scoon on the bitochi. Nichiri. Oh, my goodness, in the church. On the bitochi, a gotten of torch. A curiemo. I'm going to go to the house. No, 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 kubura umwanya turabipanga buri gihe bigapfa ariko ntabwo ari ngiye gusa namwe mujya mubura umwanya ariko ntabwo tujya tubura umwanya wo gusohoka ni wowe buri gihe ni wowe ubiza harya buriya ni ngiye gusara mafite nanone yes yes mwanya se na kobwa fungije je tata kumena mutu fungura ibyo fungura wa ngaho ndebe nivuze enjoy gashka
Uyu munsi ko byakujabutse. Ngo kashi kashi nakuntu bijyanye n'amakashi. Eko. Abe kigo ry'igihura kureba neza. Gaho se jyana hari yini ya. Njo bebe. Eh? Undi. Raza uza nk'inka mu bantu. Hano se ngo ndi nka gashikara. Ubu wowe uri ikiraro se? Yisa ifungo. Urumva? Cyo kintu. Ikiraro se warutumye. Ubwo niye. Ayo n'icyo kintu ngiye kubwira aho cyo kashikara. Urumva? Ariko se. Manu, karan. Kundiba ufite no umuco mu bwo kumenya. Ariko tuzi heza none hi customer cyayo ni ye. None se urasangira n'uyu nguyu muraziranye mwazanye nje nako dusangiye ahubwo nakoreho reba ahantu wicaye eh pardon ariko atara ariko rikubangamye nuko uvuga ngo kireka nimba wenda hababara imbere yawe kuko uyu si twicaranye nta kibazo afite sibyo wabimubajije ati sister ariko reka mubwire cyo nakubwiraga ubundi hari umukobwa twari tuziranye kera uyu nzobe ngo uyu neza neza n'amaso amaguru wagira ngo niwe no mu nda neza ariko ubundi muko wewe warabyaye umukobwa nako yabyaraga urumva iki ngiki cyangwa batera inda biranga paka ngo abasore bayi bageze ku munani nta no muri atutera inda ubu rero amafaranga y'amakashi ashyira bura nimba barasaganuye neza n'amaso niwe gira gutya ngo uko kwimyoza niwe niyegeza abyara nimba utereta nde muraba n'uyu ubihindure dore ariko ubuse ubuje arabizi ko basinze aya masaha mu kazi umwicira akazi aya masaha ubwo kuza wicara hejuru y'abakiriya haguruka ngaho se ntabwo wagira discipline ari ninde mukiriya muri mwese fagitire ndandikaho nde mukimenye mukiriya ninde banza uhaguruke nyine wandike fagitire hagazari umukiriya ndamenya arinde uyu yavuze umukiriya bano yavuze umukiriya ndavuze ngo haguruka wandike fagitire hagazari ubwo niwe umukiriya gira vuba nyine gira vuba se cyangwa urabyishyura byose tunabire kubyirira urabyishyura ino fagitire iyo ugiye kwandika yewe nimba ndi seriveri internasiyonali kuki mbwira ngo nandike kuko ibintu byose biba byanditse sawa jya hariya w'impero internasiyonali jya hariya se ngaho ugende merci beaucoup patron si ubundi ubu byo wanditse byo nibyo ngaho ndebera kwe iyo ndo nasusigiye umbra ntunababwira patron ngaho se genda I'm coming. Ubu ntabwo ari usomye wese wowe ubizi inzoga kuriye muntu kiwankwe by'umwuka va hejuru abakiri ha mana uko mbona atari tayari none ora n'umuhungu yabaye heze here muri ane sho abuzi muzi nakandi gashya se azu burageza nimugoro basha na nimugoro base ndahageza ashaka iki ngiye ndaguye ko ngiye ndi negwe imise agashya urumva aha ngaho ibintu byahindutse digidi muzi ngo bya bitanda byacu birakaka ishwi ubu bintu byose byabaye niyo bintu byose niyo urumva byagenze bite boss yazanye ikintu cy'igifuniko igifuniko none igifuniko cyo igifuniko iki igifuniko cy'amatora cy'igisimire kwere bagira umufuniko no kuvuga ngo bagishyizeho kugira ngo nyine batorita zaza y'imigite abantu basigaga imigite noneho digiti noneho arayabaye umuparatano nimugoro Mujama yazanye kipepe nyine aje kugiparata. Baraparata. No no. Ngiye ko bantu bishinwe ngo po. Harabaye iki? Sase kwa? Bavunye gitanda? No no, ubira boss ni boss. Ni sase kwa? Boss aterekana. Gicayo nanje. Batanyimbe. Bavunye gitanda? Wapi? Icyagi parato nyine cyakintu cyo gisimira kwire bashyizeho nyine ku gitanda. Cyabanyereje nyine bari ku parata ne ku gitanda singa pa.
byahindutse kujya ribanga ry'akazi nk'ibyo bintu bizanye mu kiriya kwenyu. Noneho ubu haje n'ikindi kitwa massage body to body. Hey, anga mujye muzana bakiriye kandi noneho ufunguye se? Eh? Twayifunguye gusa se igiye gufungura ubose agiye kuzana igikobwa gikora massage body to body. None igikobwa agiye kuzana cyakindi kiba kira ku masa kikana ku masoro pa pa pa. Ariko none numva rudusha gusa. Business yateye imbere. Ahubwo ubu nanjye ndongeza umushahara. Eh? Ah, uniko taya winzoga byayenze bitera. Yego. Eh? Yenze ibyishimo wabikuye. Basu urakageza ari mugoro akazi bikunda. Iyi mugoro washe ngenda nokora madede yarazagasigara cyangwa hatunje. Ngira vuba wishyure nanye ngende. Ubu gahunda nimba ari kuryama ndaryama. None? Na yase yose. Eh yose sofa uravuze ngo n'ufunduze. Ngo yitunga ramaza. Eh udupeti tubiri. Tubiri. Nanjye ngo yitubiri. None se nanditse tunga. Rutunga. None se zigidi utareba utabona. Cyangwa se nda ngo wumve niba nakwihumuriza. Ubu se tubiri kongera akanitunga ya Messier. Nese twaje gusangira nawe. Twaje gusangira nawe. Okay. Brochette. Yego. Nese digidi. Bitokiriye binga. Bro, bazanye binga bitoki. Bitoki ni bibiri. Ndaniye kimwe na urya kimwe. Bitoki kimwe kimwe. Umva ushome na brochette. Ebyiri. Hano hari bitoki bine. Urumva? Bitoki bine na brochette eshanu. Bano ni twakubwiye ngo icyo uje kuzana komande. Nakubwiye ngo nge ndashaka ibitoki bibiri bitari byo mavuta. Bidasize. Uyu navuga ibitoki bibiri na brochette ebyiri. One question tegede. Turabajama nako turabajama. Nge ntago ndumujama wawe. Ntago ndumujama wawe ndumukiri hano. Ntago ndumujama wawe ndumukiri. Ubu ni ukuvuga ngo na servie umuntu wafyo. Urukuvuga ngo nagura umujama wangira ikaro tujye twumvikana. Umva manu. Ata ramaza. Narabikwiyamye kabisa. Igiko iyo usanze mugenzi wawe mukabara umugurira kana. Kugahato se? Kugahato. Nagwa ari akaguru. Ubu tuseriva se nawe ukaza ukise. Nagwa ari ko. Kwaje ugasiga fagitire ukigendera. Yego rata ni wumva. Mujye mwese mumera nkande nka Messier ndimbati. Nimara kwigendera ubu ngo urayishyira cyangwa banzubwire abangaba bajya bamera nkawe ndimba ati bamere umuntu w'umusirimu muretse hanyuma ndimo ndabona Primus Primusi ni ndiwe gutumye kuri iriya tabure yanjye ndabona wibeshye ntago ifagitire aharari yanjye kwanditseho Primus kandi yo Primus ntayo nagutumye. Nagutumye. Sinari mvuze ngo ndayo ni sawa burushete. Nagutumye burushete ebyiri. Ndabona wanditse eshatu wazanye eshatu. Nagutumye peti mitsingi imwe ngutuma n'ibitoki bibiri. Ndabona ibitoki wagize bitatu. Kubisoma se. Rero oya ndimba turangije kubisoma. Kosori fayitire ushyireho peti mitsingi ushyireho burushete ebyiri n'ibitoki bibiri. Ushireho na sosa. Maza mubwire ukuntu ibintu ari fresh. None ndimba ati ibyo bintu byageze ku meza yawe nago byageze. Ndigendera ntishye. Banza usubize. Ndigendera. Ibi bintu uvuze byageze ku meza yawe no. We will know. Vrai ou faux? Kuba byahageze. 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 Oh merci beaucoup. Ariko noneho yishura none. Ndimba ati cyawe cyakije mu nzira gutumye. Abantu bose yabakunda. Na Primus nagutumye. Nta burushete eshatu nagutumye ebyiri. Habitoki bitatu nagutumye nagutumye aduhaye hano twa umva umva bitoki bibiri cyo ni ko kize kugenda twebwe komande yazanye yarengeje brochette ndarengeze aho ufite kwanza jya mahiri icupa ni ringira uri kumwe nturana rimara brochette nayo wayiri iri hano hasi ntunere hejuru ko ndeba nange icyo bavuga ngo ariko bimeze hano nawe se bagwaye kashikashi umenye ko wasohokanye n'ama baby nusebe kashikashi nusebe uri kumwe na baby Niko papa sava oya bidu ebana tuzafata imyanzuro reka nkubwire twakurambarayeho ariko igihe kirageze ngo tujye mutundi tubari kabisa ata boss surumwe tujya mutundi tubari nago bari papa sava noneho byanarenza boss umugabo aguriye umugabo mugenzi niba ruko sire problem ngo ruko ntushobora gukora gutya ngo byagenze bitse urabona uyu muhungu wawe namutumye burushete ebyiri mutuma ibitoki bibiri
mutuma petit mitsingi imwe uko ni uta mutuma sodi imwe njana na grand mutuma sodi imwe yumushitse twari turi kumwe ariko agiye kwandika ashyiraho primus iyo primus nayibonye ku meza yanjye ariko yazaga kayi niwe wayinyweye niwe wayinyweye burushete namutumye byiri ashyiraho burushete kunywa inzoga uri mu kazi iyo burushete ya gatatu niwe wayiri yabishizeho yabishizeho dore twerebye dufite dore byo dufite twaka yabo namwe nzanira nzanira dore hano yongeyeho inyama na skor ibi wabishiragaho ari kuri kumwe n'amabibi n'usebe none se fatire yacu natwe dore twe nigi yagejeje twatse burushete enye nibitoki bibiri yazanye ibitoki bine na burushete eshanu na petit mitsingi eshanu kandi ngira ngwe byiri n'uyu mwana ni gute twa dusangira nangwe tubatera inkunga mu baturage hanyuma papa twatwarangwe mwagwishije utanze tip na nicaye muri uramutse utanze tip handi mu nguni ukore vagire uko ikwiye nane ndereka nkubwire ubwo uyikore ndabona ibyayo bya byivanze ikitari kiriho n'imitsi ni hera kuri ya uraho petit se mureke namwe ni mureke ubwo yandara bikemura reka nkore kwitaburi primusi urayikura tabure yiwanje uravanaho primusi uraho niki uvaneho burushete imwe n'igitoki kimwe ibindi byose ndabyishyura n'injyo fatire yacu hanyuma ubwo ni hariya muri yangu ni hariya hirye urumva kurutura ibitoki bibiri ukora na brochette na petit mitsingi iyi ni uri kuyinywa gusa si uri kuyinywa none yayikubise kuri facture nayo si umuntu ukuntu wamurenze ngo bose wazanye ngo ibintuza ngo ibinyerero zisho bicasha arya ni ibice yavugaga bimwe ngo byibise biri kuri baryama ngo bipfundikizwa ngo oya ngo yazanye ngo ibintuza ngo byamamatora bipfundikira ngo barimo gukora ku maparato ngo ibice hano ari kunywa petit mitsingi aho akanywa ubwo kwandika akanywa primus hano akanywa petit mitsingi uri muzima ashara murebe umwana ko adafite ikibazo uri muzima inyama zacu yazima ku manywa yihangu saa saba uri guseriva abakiriya umwe inzoga zitandukanye kuri buri mezi aba bakiriya muravukana baranengushye ihute mu kazi ndaje tubonane ubwo naye aragiye genda mu kazi ndaje tubonane usangira n'abakiriya wowe genda asoni tipu n'agahato wowe uri ha tipu wowe kashika ariko ubura cyangwa genda asoni wakazanye ari akantu gakora neza ariko kubera ko abakiriya tuza tugatangira guseka nabo bagira ngo turi bagenzi bako ko mbona yitse buriya arakoze arakora ageze ryari ese urabona utarangiye ndamwirukana rero nzaga yavanzwe n'atahe unyara umukoro rombye aho natahe ariko niba numvishe neza nagavaga na sebuja yamusimbura ya umukorera gushifta ari ubwo ngo bwagiye kwikora nyine arikora